Ubwo ngubwo ubwo uzirenga ubunyika. Nibyo nakubwiraga buriya jyewe. Ukunda kuvuga. Oya, none se umva se nyine arahari. Inde? Arahari. Inde? Nyine Nana, jyewe buriya njye Ubu muheruka mu gitondo. Imineke yiguriye. Oya, shafasha. Mbese muvandimwe, ko duhuye utuneke dushize? Uhuye None se utuneke dushize. Mva nkwere, uretse ko njyewe imineke ntabwo njya nyikunda. Wumurebe, wumurebe pe. Jugunya. Kampe si wamaye tiriki. Jugunya. Wamaye. Ntukagire umwanda, jugunya. Wanjije we, mpereza cyangwa umbwire niba utama, ubimbwire njye. Nese ubwo njye niba njye ndi kukubwira ngo mpe, banza umpereze ngire wamaye mbaba na ni ukuri ntabwo nabishaka. Se tiritiri, wambabare ukamba tiriti wamaye. Reka duhuye dushize. Tiriti, uranyuma tiriti, mu rugo ntabwo tugiye guteka ifiriti. Sinakwereka n'ibirayi mfitemo hano. Tiriti, njye ntabwo nakwemera umugati ungana nako inuzi ingana gutyo njye mu wanjye. Tiriti wamaye, tiriti wamaye, tiriti wamaye. Aha, fata. Buriya rega njye ndakubwira ngo njyewe n'iwanjye imineke iba ihari, ahubwo ni uko Have se, have, have, ngenda gake. Nakubwiraga nyine. Nana nyine. Ariko ko na shida. Reka njyewe buriya n'abazungu barankundaga kera. Buriya njyewe hari nk'ukuntu mba mfite ahantu aboro. Njya kunywera nyine, urambona nyine ukuntu mba Nk'abakire. Nk'abakire. Ndashaka kuzamujyanayo njye. Nana, wowe? Njyewe nyine. Urasa neza, uri igikara. Byese. Wowe Nana nta hantu muhuriye, Nana ntiyakwemera. Nana wowe, baba we, wowe ku mafaranga ufite se baba we. Uravuze ngo njye Nana ntabwo yanyemera? Wowe nta modoka ugira, nta mafaranga. Mbese nta sindi yewe gashida kuyitekereza. Nana. Sindi gutekereza kuyigura tiriti. Mbega shida na Nana. Ega ishusho mbi. Sha, ahubwo mugira n'imitima ikunda. Njyewe ubwo ngubwo mba numiwe n'umuneke wanjye yo ntawuguha, uri gushaka gutereta. Wumereye iki se ubundi? Njye sinari mfite amafaranga yo kuwigurira, urumva? Njye reka nkubwiye tiriti, njye noneho ngiye kukwereka ko njyewe bwani kuri amuseti, urumva? Njye nzarongora uriya Uri mukobwa. Seti bagukuyemo ba bwana nyine baragiye. Alo? Ko kimeze? Ubuze ngo iki? Turacyakenyeje imigozi ubundi se ubwo uri kwicaginga? Ari nigendere ubwo. Cyakora ngwino nkubwire akantu tuzakora. Uri hehe? Uri mu rugo? Umva, banguka wiruka tuvugane, hari ikintu nkushakira byihuse. Banguka rwose, ndi kugushaka cyane. Nibura iminota itarenze 5 ubu ngezeho, sibyo? Kuko hari ikintu nkushakira byihutirwa, mfite ikibazo gikomeye. Sawa, nta kibazo, banguka. Sawa, ntarebe. Cyakoze hari deal imwe nagupangisha kandi ugahita utsindira. Deal imwe ku buryo nshobora guhita nsindirana? Ukamujyana ukamutwara pe, washaka ugahita Gira uti umbera boss. Ugenda gake, nta bintu bya Ushaka gake gake. uburindaya. Noneho reka nkubwire, uri kumva? Wowe mu gitondo urabona ko icyayi kiba gihiye. Ba mabuja baritamo. Bitamo. Bateka icyayi mundi nkanywa nka dendu. Nanjye rero ibyo nibyo bamabuja Noneho nako sasa. iwanjye dukora. Iwawe. Noneho Ejye rero sasa iwanjye. Boss wanjye wowe Vuga ugiye uti gutangira subiramo ngo boss wanjye. Boss wanjye wowe, Karame kubera ko sha. ugiye guhita ushakana na Karamesha. nukora ibyo tugiye kuvuga. Oya, ndabikora. Mu gitondo ngiye kujya unzanira, twigeze guhura mfite umugati ungana gutya. Uriya mugati nuwubona buri mu gitondo agashira amezi 3, sha nana nzanamuterura muzane Ko iwawe. Wangegera we, uri zahabu ngo ndakuzimurira. Ubwo ntari zahabu, ubwo nawe hombana na nye. Oya, nako njyewe genda genda uko ariko ukora gasurire mu kanwa wa mbwakazi. Uzabibona, urumva? Uri iki se wowe? Njyewe? Uko kimeze? Njyewe? Ibigofero Ntabwo byahengamye. Inyara ku kabari sha. Kandi sha. Ujya unywa iwanyu wowe, kwa mabuja wanjye naguhitamo, nta soni. Peter boss. Ah, komera biho. Mukomere, mukomere Amakuru. cyane. Yaje kunyangirira. Oya, ntabwo nkwangiriza. Amakuru se? Ni amakuru ni meza. Urabangutse ariko. Ndabangutse nyine, nk'inyiragutabara. Inyiragutabara uzi ko yirukanka vuba vuba. Sha, nayo mfite ikibazo pe. Ikibazo wari ufite ni ikihe ko nje nirukankara? Mfite ikibazo gikomeye. Icyo ariko wakakwiriye kukivuga, nta kibazo, jyewe kuri njye nawe. Ntuzi ko uri umuhungu wanjye? Cyane kose, ndabizi. Ntuzi ko ibyanjye byose nabiguhaye? Aha bibitwaye iki se? Umva rero nkubwire. Nshaka kuza mu rugo. Sibyo? Ntabwo nkubwiye ngo uve mu rugo. Nararuguhaye. Sibyo? Ndabizi neza. Nkeneye ahantu kugira ngo ndyame. Ukampa urufunguzo. Icyumba. Turumvikana? Ndi kubyumva. Nkaza nijoro. Nkajya nza nkajya mu cyumba cyanjye, nkabyuka mu gitondo nkajya mu kazi. Kajya mu kazi kwa Bihoho se, mu rugo iwanjye, ko nzi ko ari iwanjye? Ese Bihoho? Naraguhaye, nta kintu ntaguhaye. Gusa. Sibyo? Naguhaye icyitwa urugo rwanjye rwose, ndaruguha, sibyo? Ndakubyumva. Nguha imigabane yanjye yose. Sibyo? Ese ukeka ko kuba wampa icyumba ari ikibazo? Si ikibazo. None se jyewe hari igihe nakiguha, ariko ugasanga iwanjye uhampuye hari iwanjye. Ikibazo. Nicyo nabasha kuhaguhera se, wabasha kunzimana havuga ati byakaboneka. Bya? Ushaka icyenda se basi? Hano se ubuze iki? Ibyo wama byose, ko buriya akanyana kajyaho kaba kisanga. Umva. Indobo yose ni iyanjye se ngo Reba mpere kariya kanini. mpereze hariya nanjye nihere. Umva nkubwire, si kariya. Mpereza shahu, maze ibindi turasigara tubivugana. Mpereza amazi. Ese n'ubundi kuri umuhungu wanjye twasangiye iki? Bitwaye iki so? Urumva, ikintu nkeneye, sibyo, ni urufunguzo. Urufunguzo buriya tugomba ngomba kurubona, ariko Ese ubundi ko nta kintu wamburana turi mu rugo? Aha gace nyabuhowe, wowe urambemo nanjye ngomba kukubamo, kuko ibanga ni irya babiri, uwa gatatu ararimena, kuko ujya kumpa urwo rugo rwanjye nawe. Imfunguzo zo ugomba kuzibona, kuko iri ni izimana ariko. Ha? Aho mura nta kibazo, n'ibindi uzabibona. Ubwo ni ukuvuga ngo ngiye mu rugo kureba umugore wanjye, mubwira ati mfite umushyitsi ari bunsure, ubwo ibindi bidakomeza mbikurikirana. Reka ngende. Nta kibazo rwose. Reka Ibindi ngere mbe dukurikirane. dushinga iryinyo, nta kibazo, turi kumwe. Oya, ibindi ntaribi turabivugana, kandi nta kintu uzamburana muhungu wanjye. Buri kimwe cyose uzankeneraho nzagufasha. Sawa, kandi urakoze. Aba Yesu bishimira izina rye ryiza. Ewa, wa mushyitsi wawe yagiye se? Karanjye mbe nyinyinyira, ubundi si igihe nahereye mpora ndi mu gikoni. Ewa, wabibonye ko naguze umwenda mushyashya? Aha. Eh? Nabonye ikibazo cyawe ni uko utajya woga, wagiye woga. Asa mabuja, ubu wajya uhora woga buri munsi guhera mu nireba nk'ubu nkana munkura amazi. None se amazi yishe nde? Reka mabuja, nawe urirengagiza. Ubu se abo ku bwa Nowa bishwe n'ikivuguto, bishwe na byeri, bishwe n'iki? Ariko wagiye ureka. Ahubwo se, aha ubu ngubu tugiye gutangira story. Ejo manuke rero, manuka hariya hepfo. Mure na ka kagabo kaba kambaye igipantaro kimeze ukuntu gashumikisha umugozi wa cagi n'ikigofero gifite uruntu byataraye gutya. Harya yitwa Shida. Aha, ko ngako sasa. Duhure, nari nipampye imineke ahangaha, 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 mfite n'indi mu ntoki, mfite n'amandazi rero sasa. Karansabye nenda no kukica, ariko ndakagirira impuhwe nka umuneke umwe. Cyanteye impuhwe nyiha kamwe. Nagihaye kamwe. Uzakamwishyuza umwaka wose. Ehe, azawishyura. Cyari nyine kiri kumbaza ngo nana, ngo akantu kangana kuriya shango nana. Ndakabwira ati muri mu gitondo umugati, buri mu gitondo umugati, buri mu gitondo umugati, nkakangisha amezi 3 gahita kikuramo. Mabuja, none si ubwo ngubwo rero, dore twahereye nicaye hano saa 8, dore saa 10 zirihiritse, ndi kuvuga umunwa do umutwe uri kundya, uri kubireba ukuntu uri kundya umutwe. Ubu umutwe uranyishe rero sasa, twanzure rero, dukiri agapfundikizo ubu ngubu twanzure. Mbese urashaka iki none? Ubundi mabuja, urangurira cyangwa ntabwo ngurira?